Yes, ibihe byiza. Yamajije gukanda subscribe ndetse nawe tubana umunsi ku wundi. Yes, ibihe byiza. Mbaza ngo wambariye he? Nambariye aho bita muri Style Tiger. Ndabamamaje ariko, Style Tiger ndabamamaje ariko nyine nta kundi, ni abavandimwe. Nk'uko mumaze iminsi mubibona rero, tumaze igihe kinini tudakora cyangwa se tutintroducinga abantu cyangwa se tudasuhuza inshuti zacu, kandi tuba dufite inshuti nyinshi mu bihugu bigiye bitandukanye, muri Europe, muri Canada, South Africa, Kenya, Tanzania, Uburundi, Uganda, Mozambique, Somalia, Amerika, by'umwihariko muri USA, Amerika, muri guturuka Texas, dusuhuzayo umumama witwa Debora, akaba afite na YouTube channel yigisha ibijyanye no guteka, mwamusura, bayita Twige Guteka Show. Ubaye utariga guteka cyangwa se ubaye utaramenya guteka kubera Twige Guteka Show, waba urimo untenguha cyangwa se waba urimo unkoza isoni. Njye rero, nk'uko mubizi, abafana banjye babita aba G Brothers cyangwa se channel bakayita Ineza G, naho ngewe bakanyita Mr Nkusi nk'ibisanzwe. Uyu munsi rero ni iki kituzanye? Murabizi, tuba tumaze igihe tudakora, ariko tukanyuzamo tukavuga ati abavandimwe bacu bagomba kutubona kuri kamera. Uyu munsi rero nifuje cyangwa se nashatse kuvugira abantu basa nkaho bagikorera imishahara mito cyane kandi ibintu ku masoko bisa nkaho byahenze cyane cyane. Turajya uyu munsi turibanda mu nganda cyangwa se mu bijyanye n'inganda. Sinzi minisitiri w'ibijyanye n'inganda cyangwa se ibijyanye n'iterambere ry'inganda, ngira ngo niko nabivuga, icyo kibazo yazakirebaho cyangwa se bazakirebaho. Ni ikibazo kiremereye cyangwa se kiremereye ababasha gukora umurimo ukorerwa mu nganda cyangwa se mu bijyanye n'inganda. Bahembwa amafaranga make pe, amafaranga make ashoboka, kandi ibintu ku isoko birahenze, ni ibintu bihenze cyane, ubuzima burahenze cyane hanze aha ngaha. Rero nkaba navugiraga muri rusange ko bishobotse cyangwa se bakarebera hamwe bagira bakaba babongeza nk'imishahara cyangwa se bakaba bagira ukuntu babiganiraho na ba nyir'inganda cyangwa se n'abashoramari kugira ngo babashe kuba bagira icyo babongereraho, kugira ngo nabo barebe ko ubuzima bwakomeza cyangwa se babasha kugira kwigurira ipantaro cyangwa se umwenda. Turava aho ngaho rero duhite twirukanka mu mikino yaraye ibaye, ntabwo turi buyinjiremo cyane, gusa ni uko Abakongomani baraye batashye basezerewe ibitego 3-0. Abakongomani rwose asorere basezerewe n'igitego kimwe cyabonetse ku minota 93, akaba ariko batashye. Abakongomani rwose tubabwira ati mwaragerageje, nibyo mwari mushoboye, kandi ntacyo twabanengaho, nta n'icyo twabavebaho, mwarakoze kuba mwaranitabiriye. Rero uyu munsi turi tariki 7 z'ukwa mbere, umwaka ni uwa 2026, twawinjiranyemo intego nshya, twawutangiranye imigambi mishya, ni nayo mpamvu natwe tugomba kuba bashya cyane, bashya cyane. Nimvuga bashya cyane, ubwo nawe uraza kuba ubyumva. Ndashimira, nongera gushimira by'umwihariko umuntu wakoze subscribe kuri iyi channel yanyu y'Abanyarwanda, yacu muri rusange. Mu minsi iri imbere turaza gutumiraho abantu bagiye batandukanye, harimo n'abahanzi. Hari umuhanzi ukizamuka witwa Fofana, ngira ngo muraza muze kujya kuri short twashyizeho. Iyo ndirimbo ni iye, ni indirimbo ni umuhanzi ukizamuka. Ndakeka ariyo ndirimbo isa nkaho yagiye hanze, ariko afite n'izindi ziri muri studio. Mwajyaho rero mukamusupportinga, mukamuha na subscribe. Ndakeka YouTube ye bayita Sawasawa Fofana. Ndaza ninza kuyibuka turaza kuyipininga aho ngaho hasi, muraza kuyibona muri comment hasi aho ngaho turayipininga. Rero twamusupportinga. Mu minsi iri imbere rero turaza kuzamura impano zigiye zitandukanye hano ku Neza G, ndetse tudahwema no kubagezaho ibiganiro bigiye bitandukanye. Naho njye mwari kumwe yari Mr Nkusi nk'ibisanzwe. Twagira ngo tube introducinge cyangwa se tubabwire bimwe mu by'ingenzi mu byo duhugiyemo, mutagira ngo twarabibagiwe cyangwa se twarabatereranye. Ibintu biba bigiye biduhuza ari byinshi, umuntu aba ashakisha, murabizi hanze aha ngaha ubuzima buba bukomeye, ariko turaza kugaruka nta gihindutse. Dutangirana n'umuhanzi witwa Fofana, ndakeka tuzamubazanira ku itariki hagati y'10 na 15, mo hagati aho ngaho muri iyo range. Ndakeka tuzamwicaza kuri kamera ababwire amavamutima, ababwire n'urugendo rwe kugeza asohoye indirimbo akayishyira hanze. Ndumva ari ibyo twakavuze. Naho njye tuzaho duhure mu nkuru zacu ziba ziri imbere, tuba tugenda tubategurira zigiye zitandukanye, amakuru aba agiye agezweho atandukanye. Njye yari Mr Nkusi, Imana ibarinde kandi ibahe amafaranga. Ciao ciao.